reka mbabarire inkuru yuko mu mudugudu wacu twarokotse indwara ya Ebola. Uducurama nitwo twakwirakwije udukoko dutera iyo ndwara. Utwo dukoko ni duto cyane ku buryo tutaboneshwa amaso, ariko duteza ibibazo bikomeye. Sobakuru yagiye kugura inyama, bamuha inyama zanduye utwo dukoko, amaraso yaza mujya ku ntoki atabizi. Mu gihe yitokoraga, udukoko twa Ebola twinjiye mu mubiri we. Nyuma y'iminsi mike sogokuru yagize umuriro mwinshi acika n'intege. Yarushijeho kuremba tukibwira ko arwaye malariya. Yararukaga agacibwamo kandi umuriro ukarushaho kwiyongera. Nagiye guhuruza umuganga ariko yahageze sogokuru yamaze gupfa. Nashenguwe n'agahinda. Umuforomo yaketse ko sogokuru yishwe na Ebola. Iyi ni indwara iva ku nyama z'inyamaswa zo mu gasozi. Iyo umuntu ayanduye nawe ayanduza abandi. Abatari bake bari bamaze kwicwa nayo mu gace dutuyemo. Byadusabaga gusobanukirwa iyi ndwara no gukurikiza amabwiriza yo kuyirinda kugira ngo idakomeza gukwirakwira no kwica abantu. Umuganga yadusobanuriye ko mu matembabuzi ava mu mubiri w'urwaye Ebola cyangwa uwahitanywe nayo haba harimo udukoko tuyitera. Ayo matembabuzi arimo ibyuya, amarira, ikimyira, amacandwe, ibirutsi, umusarani, inkari, amashereka, amatembabuzi ava mu gitsina n'amaraso. Iyo ukoze ku matembabuzi y'umuntu urwaye Ebola, udukoko twayo tukwinjiramo tunyuze mu twenge duto turi ku ruhu. Dushobora no kwinjirira mu maso, mu mazuru cyangwa mu kanwa. Iyo utwo dukoko tumaze gukwira mu mubiri w'umuntu ararwara. Nta ugomba gukora ku murambo w'umuntu wishwe na Ebola kuko nawo uyanduza. Umuforomo yadusabye gukaraba intoki dukoresheje amazi meza n'isabune. Yahise ahamagara abantu bahuguriwe gushyingura abantu bishwe na Ebola kugira ngo bashyingure sogokuru ntawe bigizeho ingaruka. Bakihagera barabanje baratwihanganisha badusobanurira uko babigenza kugira ngo baturinde kwandura. Barabanje bambara imyenda yabugenewe ibarinda kugerwaho n'udukoko twa Ebola. Bateye umuti wa chlore mu cyumba sogokuru yararagamo ndetse no ku murambo we kugira ngo bice udukoko twa Ebola. Bazingazingiye umurambo we mu bitambaro byabugenewe bidoze nk'igikapu kugira ngo birinde ko udukoko twa Ebola dusakara. Nta muntu n'umwe ugomba gukora ku murambo w'umuntu wishwe n'indwara ifite ibimenyetso nk'ibya Ebola. Batwitse kandi matera n'ibiryamirwa sogokuru yakoreshaga, imyenda ye n'ibindi yaba yarakozeho arwaye. Ibyakozwe byose byarushagaho kuturinda iyi ndwara. Iyo tumushyingura mu buryo busanzwe bujyanye n'umuco wacu byashoboraga guteza ibibazo, ariko uko twabikoze kose twamushyinguye mu cyubahiro. Nyuma y'urupfu rwa sogokuru, umukuru w'umudugudu yahamagaye abaturage arababwira ati: "Nta utaterwa ubwoba na Ebola, ariko nidukurikiza inama duhabwa n'abajyanama b'ubuzima iyo ndwara tuzayirandura." Umuganga we yaratubwiye ati: "Nubona umuntu afite uburwayi butuma agira umuriro mwinshi, ntukamukoreho, ahubwo shaka uko ahita agera ku ivuriro. Icyo gihe azaba afite amahirwe menshi yo gukira no kutanduza abandi mu gihe yaba arwaye Ebola." Abaturage bose biyemeje gukurikiza inama bagiriwe. Kubera ko twabanaga na sogokuru wahitanywe na Ebola, byarashobokaga ko mu muryango wacu hagira uyirwara. Wasabwe kutava mu rugo. Umujyanama w'ubuzima yazaga buri munsi kureba niba ntawe agize umuriro mwinshi cyangwa ibindi bimenyetso. Iyo muri twe haba hari uwafashwe na Ebola, yari kugaragaza ibimenyetso mu gihe kitarenze iminsi 21. Nibwiraga ko iyo minsi ishobora kurangira ntawe ugaragayeho Ebola iwacu. Nyamara umunsi umwe mu gitondo nasanze mama afite umuriro udasanzwe. Nari nzi neza ko iyo bimeze gutyo nagombaga kumukoraho. Yari yanduye Ebola. Data yarahageze arambwira ati: "Mama wawe ngiye kumujyana kwa so wanyu mu mudugudu duturanye." Yaravugaga ati: "Nimujyana kwa muganga sinzongera kumubona." Ibyo sinagombaga kubyemera. Nubwo nari muto
nababujije kurengaho. Nababwiye ko mama agomba kwihutira kujya kwa muganga kuko ashobora kuba arwaye Ebola. Twagombaga kubahiriza inama z'abajyanama b'ubuzima kugira ngo mama natwe ubwacu ndetse n'abaturage bose bo mu mudugudu tubashe kurokoka Ebola. Nabarebye ku maso mbona ko bemeye ibyo mbabwiye. Mama yarasuzumwe basanga arwaye Ebola ashyirwa mu bitaro. Narebaga abajyanama b'ubuzima bamujyanye nkabona nabo banteye impungenge bashobora kwandura ariko nibutse ko bambara ibibarinda. Mu bitaro mama yashyizwemo nta wundi muntu wari wemerewe kwinjiramo uretse abaganga. Bitaye ku mubyeyi wanjye bamuha ibyongera amazi n'imyunyungugu mu mubiri, imiti n'ibiribwa. Ibyo byatumye umubiri ukomeza guhangana na Ebola. Nari nkumbuye mama cyane ariko nibura twavuganaga kuri telefone. Twabaye mu gahinda cyane kubera abantu Ebola yadutwaye. Ariko mama yarimo yoroherwa uko iminsi yicuma. Hadaciyeho iminsi bamwemeye kujya yigiraho tumureba. Tukamusuhuza nubwo tutamwegeraga. Umuganga yaje kudutangariza ko mama yakize yemerewe kuva mu bitaro. Noneho kumuramutsa no kumuhobera byari byemewe. Uwo munsi byari ibirori. Ibyo byatewe n'uko umudugudu wacu wakurikije inama wagiriwe n'abajyanama b'ubuzima zirimo kujyana kwa muganga byihuse ugaragaje ibimenyetso, gusaba bahuguwe kuza gushyingura abacu bishwe na Ebola no kwibuka gukaraba intoki dukoresha amazi meza n'isabune. Mu mudugudu wacu twabashije kurokoka Ebola kandi ibyo twakoze namwe mwabishoboraho mutuye.